mu isezerano rishyashya hari amavanjirane ubutumwa bwiza bwa Yesu ubune bwanditswe nande nande Mariko Matayo na Yohana ndetse na ndagukunda Abamotari wa Bakunzi ba Shilo TV uyu munsi twakoze urugendo rutoroshye dufata urugendo rurerure rwo kujya gusura abantu bakora umurimo wo gutwara abantu mu buryo bwa moto aha rero mureba turi ni kuri Mezo Trezoro Inyamirambo aho bakunda kuba barimo nkwera TVR bamwe babicaye hari abandi bicaye hano barimo bica inyota bamwe baranywa TVR abandi baranywa ikawa abandi baranywa shubir barimo barafata ibyo kunywa bitandukanye ariko twifuje kumenya ngo niki bavuga kubijyanye n'iyobokamana mbese koko abamotari barasenga cyangwa ntibasenga mbese basenga muri bo bizera imana ko ishobora byose turajya ngo tumenye urugendo rwabo imvo n'imvano murakoze rero imana ikomeze kubagirira neza uyu ni umwe mu bamotari bakora mu mujyi wa kigali motari muraho neza amakuru yanyu amazina ninde yitwa mbabazi vitari yitwa mbabazi mbabazi usanzwe ukora mu mujyi wa kigali none se mbere ya covid n'ubundi niho wakoreraga niho nakoreraga hari isura imeze ite mu bamotari muri iyi minsi ya none muri iyi minsi ya covid hari isura nziza kubera yuko basubiye mu buzima busanzwe turi gushaka imibereho mwasubiye mu muhanda mwafashe igihe kinini mutari mu muhanda mwasubiye mu muhanda basubiye mu muhanda ubu ngubu nibura igikoma cy'abana kiraboneka none se ndagira ngo nkubaze ubuzima busanzwe urasenga cyangwa ntago usenga ndasenga usengera muri hetorero ry'abakatolike umaze igihe kingana icyo urisengeramo kuva navuka kuva wavuka wavukiye mu rugo rw'abakristo urukuriramo nawe uri umukristo muri rusange aha none se nk'iyo ugiye kuza ku kazi urabanza ugasenga ndabanza ngasenga niyo nkavuyeho ngasenga ufite umugore n'abana n'umwana umwe none se ushobora kutubwira isengesho rito y'ukora mbere y'uko uza uje mu kazi kawe isengesho nkora ni ibyo kwiragiza imana kubera ko mu muhanda ntabwo biba byoroshye ati mu muhanda niba byoroshye ukora isengesho ryo kwiragiza imana mbese ushobora kutubwira muri make urisenga gute kugira ngo twumve iryo sengesho nk'ubu warisengera abamotari bose narisengera abamotari bose mbaragiza imana kubera ko mu muhanda urya harimo abamotari abazi icyo gukora hakabamo n'abandi batazi icyo gukora ya none se nk'iyo wibagiye gusenga cyangwa se iyo utasenze n'igihe wasenze hari itandukaniro ubona hagati aho ngaho iyo ntasenze kubera yuko njyewe ngira n'umudamu usenga isengesho rye mba nzi yuko rindagira igihe icyo cyose umudamu wawe arasenga muri make asigara ku mavi nawe ukaza gushaka ibirayi bakozi bacu urumva ntabwo byoroshye madamu asigara ku mavi nawe akaza gushaka ibirayi muri make umugisha ubona wose uravuga ngo amahirwe menshi na madamu agiramo uruhare nawe yagiramo uruhare nta kindi kintu akora mu rugo ntacyo arakora ariko kigiye kuboneka ubu muntu wambujya muri gusengera nabyo nubwo ngo kiboneke abamotari benshi twumva ngo bagize amahirwe bamwe barubatse za gasanze abandi barubaka mbese wowe ubigeze hehe yewe ntabwo ndubaka ntabwo urubaka ariko ufite icyizere ufite icyizere cy'uko uzubaka ufite icyizere cy'uko nzubaka nidusubira mu buzima busanzwe dukora amasaha 24 kuri 24 mbese nk'ubu bibaye ngombwa ko batangaza ko barabarekuye mugasubira gukora 28 wahita ukora kuva mu gitondo ukazataho mu kindi gitondo ntabwo nakora ayo masaha ariko nk'ubungubu urabona ko ari saa moya saa moya ziba zirimo ibibazo ni ugukora nyine ukazuba yegereze mikoro neza ku buryo saa 12 uba watashye ubwo rero urumva nta no kuruhuka ariko iyo dukora amasaha 24 kuri 28 saa sita uragenda ukarya mu rugo ukaruhuka noneho nimugoroba nka saa 8 ukagaruka mu kazi umeze neza ubwo ni ukuvuga ngo usubiyeyo wajya ubona akanya ko kuruhuka ariko ukabona nako gukora gahagije kugira ngo none se ubu verisoma iraboneka motari urashoka wenda utakiverisa ariko iyo uvuganye n'abandi abamotari ubona verisoma iboneka ntabwo byoroshye turi kuverisa bitatu ubungubu bitatu ubu se motari nk'umukire waguze moto ze nk'eshanu aravuga ngo ni bizinesi ikaba igeze kuri bitatu ubukweri murakibarana neza
nabo barabibonye ko ari ukwihangana. Gusa nidusubira mu buzima busanzwe iki cyorezo kivuyeho. Kandi byanze bikunze kizavaho. Uko ntago kizahoraho. Yego. Ubwo nikivaho nyine tugasubira mu buzima busanzwe dukora tuzaba verisa. Uko twabaverisaga. Hari igihe abamotari mwavuga ngo duhura n'ibyago byo gutwara amagini. Koko se bibaho mu muhanda hari igihe muhura n'amagini cyangwa n'abadayimoni mukabatwara. Ibyo bintu njye sinabihamya. Yego. Ariko bibaho iyo uhuye n'umuntu byabayeho arabikubwira akakubwira ukuntu. Yahaye umuntu kasike akamuga akayimuha ngo niyambare akamuga ati tugende. Hari utwigeye guhura ageze kwakira abona kuri moto nta muntu uri. Ubwo se bitwara araparika akirukanka cyangwa yaraparitse azi ko yajyanye umuntu arebye abona kasike nta hayafite n'umugenzi nta wuri. Abura umuntu. Ya. Ibaze noneho ari wowe bibanye urumva bigenze ute. Wagaruka mu muhanda vuba. Nahita ntaha nkabanza nkagira ubwenge kugira. Uti nahita nitahira nkashyira ubwenge kugira. Urakoze cyane rero uze kugira umuhanda mwiza, ukuboko kwiza kw'Imana kubane nawe. Yego murakoze kandi namwe. Amen. Yesu ashimwe amazina yawe ninde? Bayita ndagizimana Obedi. Obedi, ukaba uri umumotari mu mujyi wa Kigali? Hey. Umaze igihe kingana iki utwara imbehe? Hey, imbehe yanjye imaze hafi imyaka ibiri yitwara. Uyakiserera? Imyaka iserera. Ayayayaya. None se ndagira ngo nkwibarizira Obedi. Hey. Izina ryawe ko numva ari Isilamu waje kuba umurokore ute? Nuvuga ngo kuba umukristo bwanjye rikavukiye yaje yo muryango wacu. Aho uvuka iwanyu? Ni abakristo? Ni abakristo. Ni abarokore cyangwa na? Gusa niko ntabwo bahari ubu ntabwo bahari ngiye ndubatse iwanjye ndasenga iki cyerekezo cyaje kigatuma itorero ryanjye ridaterana. Ariko mu busanzwe iyo ndi mu rugo ndasenga. Uteranira muri iyo torero? Ndi mu divantiste w'umunsi wa karindwi. Abadivantiste b'umunsi wa karindwi ntinazi bibiliya cyane rwose. Ntabwo ushobora kuza mu kazi utasenze? Yemwe iteka iyo ngeze mu rugo ndasenga nshima Imana kugira ngo ngeze umuhanda wose. Yego. Nabyuka mu itondo nkayirageza kugira ngo ndabugira mu rugo amahoro. Na madamu arasenga? Na madamu arasenga. N'abana bawe n'abakristo? N'abakristo bose. None se aka kazi mukora ugashobora kubatungira urugo rwose mukaba amahoro? Nta kibazo kabisa. None se ndimo ndibaza ni? Ni nka hari muri bibiliya habaho ubutumwa bwiza bwa Yesu? Bwanditswe n'abantu nka bangahe buzi? Ubutumwa bwo muri bibiliya bwanditswe ari isezerano rishyashya? Hari amavanjiri ane, ubutumwa bwiza bwa Yesu bune bwanditswe nande nande? Ubutumwa bwanditswe na Luka, bwanditswe na Matayo, bwanditswe mu cyapa cy'amagambo ya Mariko, Matayo, naho mu cyapa cye. Mariko, Matayo na Yohana. Na Yohana. Ndetse na. Ndagukunda motari wanjye. None se motari, Yesu yavutse wenyine kwa Yosefu? Yesu ukuntu yavutse amateka ye. Ubundi Yesu yavukiye uburyo Yesu yavukiye kuri Mariya ariko abyarwa n'umwuka yavutse. Nuvuga inda ya Mariya yamutwise nk'umwuka nyine. None igihe agiye kuvuka avuka i Betelehemu. Ukuvuka kwe agiye kuvuka yavukiye umuvure ari agahinja avukiye mu muvure mu kiraro mbese twabivuga. Yego. Ariko abadiferi ngo ntabwo mwemera ibintu by'ubuhanuzi? Ubuhanuzi turabwemera cyane. Murabwemera? Cyangwa ubuhanuzi turabwemera. Ni nk'uwe muhanuzi mushobora kuba muzi hariya mu itorero? Hari umuhanuzi uwo twavuga mu isezerano rya kera bita muri Yesaya ntuza ya nk'umuhanuzi witwa Yesaya. None se hari nk'imirongo ibiri waba uziho muri Bibiliya? Imirongo ibiri mu isezerano ry'icyatsi cyari gihakeye. Iryo ari ryo ryose? Iryo ari ryo ryose. Hariyo bivuga ngo ntabwo ndagutabara mwebwe ibihugu bikomeye bitamenya biboneka muri Yesaya muri Yeremiya 33 umurongo waho wa gatatu. Hakaba n'undi uboneka muri Yesaya 41 uvuga ngo ntabwo ndagutabara mwebwe ibikomeye bihugu bitamenya cyangwa ngo ntutige kuko ndi kumwe nawe kwezi imana yawe nzagutabara kukira kwanjye ikomeza ivuga ngo ntutige kuko ndi kumwe nawe ntukere kuko ndi imana yawe niko gukenerwa kwanjye ndakwereka ibikomeye bihugu bitamenya. Kandi gatoya kuki atakibagiwe. Nibaza ni noneho Yesu yapfuye afite imyaka ingahe? Yesu yapfuye afite imyaka
baze mucyamara ngo nagumuka neza yatangiye ubutumwa afite imyaka 12 none mu giyapfuye yapfuye ngo ndibikibuka neza ariko nago yubuka igihe yapfiriye igihe yatangiye gukora ubutumwa yatangiye afite imyaka 12 ufite icyizere ko yesu azagaruka muri ino si ndagiye mfite gutya gatanu kuri gatanu uyu muri make uritaguye cyane mbese aramutse aje nawe wumva yagutwara gusa kandi ukora twifuza ko ari byiza bibi kadutanga imbere akaba yagize amasengesho yagize imana n'icyizere yaza yikunze amutse aje ntajyayo kabisa ndakwemeye motari uri umuntu udasanzwe ariko se motari ndibaza ko nubwo ngo abamotari benshi banywa itabi koko nibyo harimo abadakunda imana bitewe ko abenshi byarabacanze bamwe bakanywa agatabi bakanywa utunyabu tw'utunyabwenge ariko barimo barimo sijya imana imana ifite zenze ijya yicisha umwana wayo niko twabivuga mbese ni icyo make none se motari hano mama urimo mukora iki nka hano ku gasima hose dushaka ibirayi by'abana dushaka amafaranga yatubeshaho hano ko abari abamotari benshi yababaye iki benshi yabaje gufata icyo kurya benshi yabaje kuruhuka ngo hari akantu ngo bita shubiri shubiri ni agake shubiri ni akantu ngo kubesheje sinzi ngo inzoga sinjya gutaha ngo kubesheje ngo hari kacyayi bita shubiri hano sinzi ngo ni kantu ki ntabwo ukazi ntabwo nkazi ntabwo ntefera ariko urakanywa tefere ikawa mu binywa njyewe mu cyayi gisanzwe nkanywa amata nkanywa agafanta kabyo ariko waragakijijwe umuryango waza gutuye turimo ni ukuri ntako bisa rero urakoze cyane kuri aka kanya uduhaye ukomeze kugirirwa neza n'imana amen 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 amen